Mwenye kwirirwa nshuti bakunzi b'Umuvu TV online uyu ni umwanya w'amakuru mu Kinyarwanda mwategure kandi mugiye kugezwaho nange Nsengimana Theoneste. Dore zimwe mu ngingo z'ingenzi tugiye kwibandaho. Bamwe mu bagore bo mu midugudu itandukanye igize akagari ka Kabuye mu murenge wa Rubona mu karere ka Rwamagana baravuga ko babangamiwe n'umunyamabanga nshinga bikorwa w'akagari kabo witwa Hagena Imana Domisie, bashinja kubahobera ku ngufu, akabasaba no kumusoma ndetse ngakabasaba ko banaryamana. Iba ariko uyu muyobozi aravuga ko atari byo, ahubwo ngo ari bigamije kumwirukanisha ku kazi. Makuru yacu kandi turababwira ko umuvuzi gakondo uvura indwara ndetse akirukana n'abadayimoni kuri ubu ngubu ngo yaba ari no kuvura abandi akoresheje icupa riri mu musaraba. Ibi byatumye twegera perezidante w'abavuzi gakondo maze tumubaza ku byo abantu bibaza kubigendanye n'abapfumu. Atubwira ko abapfumu bari abakera kandi na n'ubu ngubu ngo bagihari. Inkuru irambuye ni mukanya. Hanze y'u Rwanda turababwira ko mu gihugu cy'u Burundi haravugwa umugabo w'umucuruzi wacuruzaga kabari warashwe n'umupolisi w'iki gihugu agapfa amuziza gucuranga imiziki mu gihe igihugu cyose kiri kunamira perezida Nkuru nziza uherutse kwitaba Imana ku itariki ya 8 kamwe n'umwaka wa 2022. Ibi kandi byatumye abayobozi ba polisi muri kano gace bahita basaba imbabazi abaturage. Mu makuru yacu kandi turababwira ko umugore wo mu karere ka Ngoma yaraye mu gikoni arinze ihene ye kikamugwira gahita yitaba Imana. Iba ariko umuyobozi wo muri uyu murenge aravuga ko atari byo, ko ahubwo ngo yaba yasohotse agiye kureba uko itungo rye rimeze maze rikaba ryakurura igisika cy'iyi nzu maze ikamugwira. Tubahaye ikaze kandi mu makuru yacu arambuye, reka tuyahere hano mu Rwanda. Kuri wa kabiri kandi turababwira ko inama y'abaminisitiri yongeye guterana yobowe na nyakubahwa Perezida wa Repubulika y'u Rwanda Paul Kagame, aho yarigamije kurebera hamwe imyanzuro yafashwe n'ishyirwa mu bikorwa ryayo ndetse no kongera kureba niba hari ikindi cyakorwa mu rwego rwo kukumira ubwandu bushya bwa coronavirus. Bamwe mu bagore batuye muri imwe mu midugudu igize akagari ka Kamabuye aho ni mu murenge wa Rubona mu karere ka Rwamagana baravuga ko babangamiwe n'umunyamabanga nshinga bikorwa w'aka kagari Hagena Imana Domisie, bavuga ko ashaka ko bafata ku ngufu ndetse rimwe na rimwe akabasaba ko baryamana, akanashaka no kubasoma ku ngufu ariko we akabihakana akavuga ko ibi bigamije kugira ngo bamwirukane ku kazi ke, dore ko ngo naho yarari ariko byari bimeze. Inkuru irambuye. Mu yandi makuru kandi turababwira ku rwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha rwamaje gutumiza Madam Victoire Ingabire, ni presidente w'ishyaka ritavuga rumwe n'ubutegetsi Darufa Umurinzi, ariko ritaremererwa gukorera hano mu Rwanda ku byaha akekwaho birimo gukorana n'imitwe y'iterabwoba. Ibi kandi bije nyuma yaho uyu mudamu urugo rwe rusatswe na ribu maze agatwarwa bimwe mu bikoresho birimo iby'itumanaho ndetse n'ibindi bikoresho birimo laptop n'impapuro z'abarwanashyaka ndetse hakaba hari harimo n'impapuro z'ubutabera yarafite. Ibi kandi byajyaniranye n'igikorwa cyakozwe no kundi murwanashyaka utavuga rumwe n'ubutegetsi Bernard Ntaganda, nawe waje kuba asakwa n'uru rwego rw'ubugenzacyaha. Madam Victoire rero yatumijwe n'uru rwego ejo akaba ari hazitaba ku isaha y'isa 3. Reka tuzabakurikiranire aya makuru tuzabagezaho mu yandi makuru yacu ataha. Uyu munyamabanga nshingwabikorwa w'akagari ka Kabuye witwa Hagena Imana Domisie, abagore bamushinja kubahohotera ibintu babona ko bibagaragaza nabi imbere y'abagabo babo bigatuma bahimbwa amazina yuko ari abagore ba gitifu. Uwitwa Kaneza Mari twahinduriye amazina ku bw'umutekano we wo mu mudugudu wa Rutare akagari ka Kabuye umurenge wa Rubona, avuga ko bwa mbere uyu muyobozi yamubonye imyitwarire mibi aho yashatse ngo kumusoma ku ngufu ndetse kuri uwo munsi akaba yari yanasagariye abandi bagore. Uyu kimwe n'abandi bagore bose bashinja uyu gitifu kubahohotera, bityo bagasaba inzego nkuru z'ubuyobozi ko zabafasha bakimura uyu muyobozi kugira ngo ye gukomeza kubarembya nk'uko yabarembeje. Ni mu gihe uyu gitifu w'akagari ka Kabuye Hagena Imana Domisie ushyirwa mu majwi n'aba bagore ko abakiranya ashaka kubasoma
biganisha ku busambanyi we avuga ko byose ari ibinyoma byambaye ubusa bigamije kumwirukanisha ku kazi kuko ngo byahereye kera naho yakoraga ahakana n'inyandiko igaragara yasinyeho ivuga ko yemera ko yahohoteye uwo mugore bityo akavuga ko atari we wabikoze ahubwo ari sinyatire mpimbano agasaba ko uwabikoze yakurikirana gusa ku rundi ruhande avuga ko hari abantu bihishe inyuma y'ibi mubaho byose bamugambanira ngo yirukanwe kuva kera akiyobora n'ahandi yabanje gukora umunyamabanga ashingwa ibikorwa w'umurenge wa Rubona bya Ruhanga John Bosco yavuze ko icyo kibazo bacyumvise ariko ko nta bimenyetso byagaragaje ko uwo muyobozi yahohoteye abo bagore avuga ko nk'umuyobozi bigeze kumwunga n'uwo mugore byavugwaga ko yahohoteye ariko Gitifu ngo agakomeza guhakana ko bitabaye ku nyandiko igaragaza ko Gitifu hagenye imana yasinyeho asaba imbabazi uwo mugore bivugwa ko yahohoteye Gitifu bya Ruhanga avuga ko ushinjwa atari wayisinyeho ahubwo yasinyeho n'umukozi w'akagari ushinzwe ubukungu n'iterambere n'imibereho myiza bita Sedu Gitifu hagenye imana ushinjwa n'abagore ayobora ko abakorera ibikorwa biganisha ku busambanyi yageze mu kagari ka Kabuye ayobora magingaya avuye mu kagari ka Akanzu mu murenge wa Nzige aho yageze avuye mu kagari ka Bicumbi mu murenge wa Mwurire twose turi mu mirenge ibarizwa mu karere ka Rwamagana andi makuru tubafitiye nayuko umugore wo mu karere ka Ngoma yapfuye aho bivuga ko ngo yari yararanye niheneze mu rwego rwo kugira ngo azirinde ibisambo ibariko umunyamabanga nshinga bikorwa akavuga ko atari ko byagenze kuko ngo ahubwo bishoboka ko yaba yasohotse mu ijoro agiye kureba uko ihene ze zaraye bityo ngo ihene igakurura ikiziriko cyari kiziritse ku nkingi y'inzu yabagamo maze nayo ngo igahirima ikamugwira agahita apfa Umudugudu wa Kiruhura mu kagari ka Cyasemakamba mu murenge wa Kibungo mu karere ka Ngoma mu masaha ya saa yine z'ijoro ryo kuri uyu wa mbere tariki ya 15 Kamena umugore w'imyaka 47 y'amavuko yagwiriwe n'igikoni yari yarayemo arariye ihene ngo batayiba ahita ashyiramo umwuka uwishe Marishari umwe mu baturanyi banya kwigendera yabwiye itangazamakuru ko uwo mukecuru ngo yararyamye mu gikoni yarazagamo ihene aho kurara mu nzu isanzwe kugira ngo abajura batayiba uyu mugore ngo akaba yararyamanye n'umwana we ariko ngo we ntacyo yabaye umunyamabanga ashingwa ibikorwa w'umurenge wa Kibungo kanza yirekonsore yabwiye itangazamakuru ko nyakwigendera yitabye Imana koko agwiriwe n'inzu gusa ngo ntiyahamya ko yararyamanye n'amatungo yagize ati ihene ze zararaga mu gikoni aza kubyuka ajya kureba uko amatungo ye ameze niba rero ari ihene ze yari niba ari ihene yari iziritse ku nkingi yakwishika inzu ikagwa sinzi ko nabisobanura ubwo umukecuru yahise apfa icyakora umwana bari kumwe nta kibazo na kimwe yagize uyu muyobozi kandi asaba abaturage kujya bubaka neza aho baraza amatungo yabo ngo kuko ibi bishoboka iyo impanuka yatewe nuko igikoni kitari gikomeye ati icyo twakangurira abantu nuko aho bashyira ikintu cyose cy'umutungo bakwiriye kuhafata neza kuko ibyo ari byo byose icyo gikoni ntabwo cyari gikomeye umurambo wa nyakwigendera uburi mu buruhukiro bw'ibitaro by'icyitegererezo bya Kibungo aho wajyanywe ngo ukorerwe isuzuma rya nyuma umugabo uvugwa ko avura indwara zitandukanye zirimo n'imyuka mibi twagiye kumusura ahubwo twamaje kumenya amakuru yuko yaba yarafashe umusaraba akawushyira mu icupa maze ngo tumenye uburyo yabigenjemo adusobanura ko hari umurage yarazwe n'abasekuru ibi kandi byatumye twegera umuyobozi w'abavuzi gakondo mu Rwanda Nyirahabineza uzi ku izina rya Jean Shangazi maze atubwira ko abavuzi gakondo na kera bahozeho kandi bakoraga ibikorwa bitandukanye birimo n'ubupfumu kuri ubu ngubu ariko akavuga ko abantu batinya kwerura ko ari abapfumu nyamara ngo byari bikwiye ko babyerure babivuge kuko ngo ntacyo bitwaye n'imyuga ibiri ishobora kubangikanwa inkuru irambuye umugabo uvura indwara z'amayobera ubwo twamenyaga ko afite icupa yashyizemo umusaraba kandi rivura indwara zitandukanye zirimo nk'imyuka mibi ndetse ko hari n'ababa bafite ubumuga bwo mu mutwe avura bagakira ndetse agatanga n'inzaratsi ndetse n'izindi ndwara zitandukanye twamubajije ibanga riri muri iri cupa maze hatubwira ko iri cupa yarigabiwe n'abasaza bakuru bamusigiye uyu murage wo kuvura indwara zitandukanye urutonde rurerure ariko mu rwego rutonde rurebe ngira ngo hari ntago turabasha kurusobanura rwose kuko ni rurebure ni indwara nyinshi
harimo nkizo twavuze ngo gutsirikwa nturogwe gutsirikwa nturogwe hari abantu bavuga bati barandoga banyohereza zanya bingi banyohereza amahembe abo turabatsirika ku buryo amahembe adashobora kongera kubegera si nicyo gusa habaho none no gukiza abasazi nkuko twabivuze abasazi biruka nka ku musozi barozwe se cyangwa se bafite ibindi bibazo nka bya bindi bibatera by'imiryango gakondo cyangwa se bohererezwa abo ngabo turabavura abasazi bagakira burundu ubwo no kuvuga ngo nabaterwa n'amahembe gukuraho babazimu batera abantu b'imiryango cyangwa se bohererezwa bimandwa kuvura ibiteganyo hari abantu babyimba amaguru babateze nk'ibintu mu nzira babateze ihembe cyangwa se amarozi bamara kubirenga bagafatwa amaguru bakabyimba cyangwa se bakaribwa abo turabavura mu gihe gito cyane rwose bagakira ntabwo ari igihe kirekire si nicyo gusa hano dukuraho ibintu biti intezi bya bintu bitera abantu bigwa hejuru bimeze nk'amasaka umuntu akaryama ati banyohereza ibintu bimeze nk'amasaka cyangwa se amabuye bikarara hejuru y'inzu cyangwa se injangwe zikarara zimoka n'ibindi bintu abo turabavura bagakira cyangwa se abana bakarara basakuza babwejagura ubwo hari ibyo baba babona turabafasha rero tukabavura ibyo bikava mu miryango bikavaho aha turongera tukavuga ngo guhuza batandukanye cyangwa se kugarura uwahukanye hari igihe umuntu aba afite nk'umudamu cyangwa se afite umugabo umugabo hano hanze hari abakobwa bagenda bagaragaza uko bateye bambara utwenda tugufi bagaragaza ubwiza bwabo amaribori n'ibindi abagabo bagashiduka bagiyeyo yagenda rero yakoraho uwo mugore yaba yamwiteguye cyangwa se wa mukobwa cyangwa se nawe undi wicuruza wigurisha wa mugabo bakamuzirikirayo akabahezeyo wa mugore akababuza umugabo ari ubwo urumva ko babasa naho bamuroze abo rero twebwe icyo tubakorera wa muntu wabuzuwe umufasha wiwe araza tukamuha umuti wa muntu wagiye yaba umugore cyangwa umugabo akagaruka kuko ni ukumurogora ntagaruka kuvuga ngo twebwe dufite uko tubigenza hano iyi miti yose muri kubona hazamu nababwiraga ni ahangaha muri kubona uyu nawo ni umuti aha naho murahabona iri hembe riri hejuru hano ahangaha yazanye amazina ye ya wa muntu wagiye urumva iyo yagiye yamukundaga ashobora kuryama ntasinzira agatekereza wa wundi ibyo akora bikanga kumva aratekereza wa wundi ya unundi yamubwira ati ndagukunda akumva umutima uragwa kuri wa mugabo wagiye cyangwa se kuri wa mugore wagiye ibyo rero turabimukorera mu gihe gito cyane igihe cy'iminsi 3 kugeza ku minsi 7 wa muntu amaze kugaruka akava kuri wa wundi wari wa mutwaye kuko ibyo ntabwo twabyita uburozi kuko niba ari kugarura uwahukanye ubwabyo ni ukumufasha ni ukuba ku muryango icya mbere ashobora kuba asize abana ashobora kuba asize ibibazo byinshi akodesha amazu n'ibindi umuryango ukenera iyo tumaze kumufasha akagaruka murumva tuba twubatse umuryango nyarwanda akomeza avuga ko kandi ubu buvuzi abukomora n'ubundi kubasaza babumuraze agatanga urugero rwiza ndetse ko avura abantu bagakira kandi bakagaruka kumushimira ko atajya abaca n'amafaranga menshi nk'uko yabigarutseho mu kiganiro yagiranye n'Umubavu TV online faranga menshi bandi yimirima bandi yibiki birarenga umuntu wanje ntiyakira ariko ngira ngo bagomba kubimenya ko mu bintu byinshi haba abantu bihangira ibintu bitari ibyabo bakabyishyiramo nkuko ushobora gusanga umuntu akubwira ati ndi umumotari wakurira moto akagukubita hasi ati ndi umumotari ariko icyo navuga kuri icyo ngicyo nabwira ba bantu nyine babaganga cyangwa se abavuzi gakondo bajye baza batwegere hano cyangwa se natwe tubegere ngiye nkunda gukora ingendo shuri nkakunda kugenda mu bandi bavuzi gakondo nkariba koko ko hari icyo bafite umuntu yakifashisha nabo nabo bajye bazi iwacu niba udafite umuti nk'uwo wa santima umuti wo gukuraho abazimu ushobora kuza iwanjye nkawuguha aho kugira ngo ufate ivu cyangwa se umucanga wuhereza umuntu agende bya bintu birare hejuru y'inzu yiwe cyangwa se bimuvunagura amaboko ngewe iyo miti hano ndayifite irahari rwose ntago ari uburyo bwo kuvuga ngo nugushakisha ndetse hari n'abantu benshi twagiye dufasha nabo bakabashije kuba batanga ubuhamya bakavuga bati ndetse no kubinyamakuru na hehe bakanashima nimukaje mudushimira mutuzanira ikintu gusa ngo mutuzanire ibyo kurya mutuzanire inzoga mutuzanire iki mujye munabivuga n'abantu banabimenye nabo bagire n'ikizere ubundi se bamwe kandi mubo haba inshuti yavuye bamutangira ubuhamya bakavuga ko uyu mugabo afite ubushobozi koko bwo kuvura ndetse ko kandi nta muntu ajya ariganyutwe nk'uko bamwe mubaganiriye n'Umubavu TV online babivuga birangije muzana hano aramumvurira amaze kumumvurira
nawe twari tumaranye igihe nk'imyaka nka 24 inaha birangije mbasha no kumugeza mu rugo ubu ngubu n'amahoro araharakomeye ariko nabonaga byari byaragoranye hako mumajije kumugeza mu maboko aramumvurira nuko ubu ngubu bari mu rugo nta kibazo afite imyaka igeze muri ibirahangaha abantu bajya baza kwivuza kaza barwaye akabaha imiti tukabona barakize baragiye Umuyobozi w'abavuzi gakondo mu Rwanda Nyirahabineza Gentrid yabwiye Umubavu TV online ko abavuzi bakwiye kureka guca amafaranga menshi kuko ngo na leta itagica amafaranga menshi ngo umuntu asigaye agira amafaranga 300 akajya kwa muganga akivuza kandi nanone mwirinde amafaranga y'ibirenga amafaranga y'ibirenga buryo wifuza byinshi bikotsa matama na leta yacu leta y'ubumwe y'abanyarwanda ratuduhore dushyiraho mituweli dushyiraho mituweli ukagenda ugatanga 200 bakaguvura ugatanga 200 300 ukagura tunini marari igashira kwa RTM muziko igura 3500 ariko nzi neza kushora gutwara 300 ukabona na kwa RTM kuri mituweli pe nje mbikora rwose nkabona nta kibazo gihari nukuvuga ngo rero umwuga mwiza umurimo mwiza ni wowe ushakira igihe kirambye ni wowe ushakira uburyo wawunoza ni wowe ushakira kugira ngo ukundwe ugirirwe ikizere kandi urambye akomeza avuga ko kandi abantu bakwiye kwizera abavuzi gakondo kandi ko kuva na kera abapfumu babagaho ariko ubu hakaba hari n'abasigaye batekera abantu mutwe bakabacucura utwabo bakwiye kugira amakenga cyane yabo bagiye kwivuzaho mukomeze mugira ibihe byiza abavuzi gakondo ndabashimiye namwe aho muri hose mugerageze kunoza umwuga kandi mwibaruza mushaka ibyangombwa kuko amakuba ntateguza ibyago ntibiteguza nshimira na ministeri y'ubuzima ikomeje kutuba hafi nshimira leta y'u Rwanda ikomeje kuturangaza imbere ikatugirira ikizere ikavuga ngo umuvuzi gakondo nabeho nakore nakoresha impano yarazwe n'ababyeyi kandi twayikoresha neza n'ukuri kandi turabashimiye cyane Imana ikomeze bagire neza murakoze cyane murakoze namwe muri services zose usanga buri muntu wese ashaka indamu ndonye zihuse kandi burya zibwihukiyeho yirasa umuhanga ye wihuse cyane birakugora bisaba kugenda gake muwavuze ko naho ntitwababuramo barimo umuntu aragira cyagahomba ati nyamara wajya hari ashobora kugira icyo kandi turabafite bavura bien bavura umubwira uti yewe ndwaje umwana igihuba akagikubita umuti kigatumuka igihuba ni ikintu kihorihori kiza kikagwamo umumamukubitaho umuti kikazamuka ati mfite umwana urwaye urugonga umwana atarigeza byibuhagahera hasi ntagende akaba yicaye yarazingamye dufite abahanga cyane b'abakecuru b'abasaza baraho hasi mu byaro bakivura dufite abantu bavura indwara z'ibisebe hari n'abashobora kuvura ibisazi ibisazi turabafite turabafite bavura bazimu abantu basaze abantu bari abakurambere ntabwo tubanga ntabwo tubanga nubwo tuvurisha gakondo igaragara y'ibimera ariko n'abakurambere bacu ntitwabarika harababasha kubakoresha banze kurekura yego abamisioneri hari uburyo bazanye nyine umwaduko w'abazungu wazanye byinshi nange ibyunjye nyemera ariko nanone tutirengagije abakurambere bacu nibo badutoza umuco kugira ngo tube tugifite ubwo bumuntu ntabwo nabwo twabirengagize ariko nanone ugasanga wenda hariho nk'abavuga bati njyewe ndi umupfumu mu by'ukuri umupfumu hari inzira nawe anyuramo twicyo tureba cyane 99% ni gakondo ivurisha ibimera ibikomoka ku nyamaswa ubutaka ndetse n'amazi ibyo nibyo dushingiyeho uyu munsi nibyo nshingiyeho n'abavuzi gakondo nibyo bashingiyeho ariko tukagira n'abandi bavurisha abakurambere babo aribo bantu bitwa abapfumu umuntu akagira ngo agiye kuraguza akagenda yububa mu by'ukuri umupfumu ntabwo yakagombye kuba umuvuzi ariko ashobora kuba umuvuzi kubera ko avurisha bya bimera n'ibikomoka ku nyamaswa n'amazi ahubwo wa mupfumu akagira ipfunwe ryo kuvuga ati ngende umupfumu akibwira ko niyita umupfumu baramwambura bwa buvuzi gakondo yavurishaga bw'ibimera oya n'ababyumva baze kubikurikira neza nuvuga ngo abapfumu ni berure bavuga ko ari abapfumu yego ariko no kuvura niba babishobora nabyo bikore nuvuga ngo rero wa mupfumu we icyakora ni ukureba ejo hazaza cyangwa hahise akaba yakubwira ati ndabona urwaye ibi abahanuzi n'abahanuzi ndabona uzavurwa n'ibi ndabona uzavurirwa ndabona uterwa n'ibyo kwa nyogosenge ndabona waratewe naso
ndabona kwiba kwa abana bawe ari karandi ibyo bintu ntabwo umupfumu ubundavura nuno kureba hazaza arapfumura gatobora kareba imbere hazaza a rero ashora kwa afite za mpane byiri akaba ati ngiyewe ndabiragura reka bari ko mbivuga ndabyerekwa ubwo buhanuzi mbutanke noneho azubu umubare w'abavuzi gakondo mu Rwanda uragera ku 1600 aho bamwe bakangurirwa kugira ngo bibaruze hamenyekane imibare nyakuri y'abavuzi gakondo bari mu Rwanda he kugira abajya bakorera mu bwihisho kuko ngo iyo babikoze bagahura n'ibyago byo kugira abo bavura bakagwahi wabo mu ngo nkuko byakunze kugenda byumvikana bibagira ingaruka zirimo no gufungwa byabaye ngombwa ko bagize uruhare mu rupfu rw'uwo bari bakiriye. Bakuru yo hanze y'u Rwanda turababwira yuko mu gihugu cy'u Burundi umupolisi yarashe umucuruzi wacuruzaga kabari nyuma yuko yarari gucuranga zimwe mu ndirimbo zari zibuzanyijwe nkuko inama y'abaminisitiri yabyanzuye muri iyi minsi bari kunamira uwari perezida w'igihugu cy'u Burundi wapfuye Pierre Nkurunziza kuri ubu ngubu rero akaba arimo yunamirwa muri iki gihugu. Uyu mupolisi kandi yahise atabwa muri yombi maze abayobozi muri aka gace basaba imbabazi abaturage inkuru irambuye. Nijoro ryo ku cyumweru tariki ya 14 Kamena umugabo wo mu gihugu cy'u Burundi witwa Renova Ndowaye wacururizaga kabari yarashwe n'umupolisi w'icyo gihugu arapfa amuziza gucuranga imiziki mu gihe igihugu kiri mu gihe cyo kunamira uyu mutegetsi uheruka kwitaba Imana mu gihe inama y'abaminisitiri iheruka yabujije bimwe mu bikorwa birimo n'iby'imyidagaduro. Kwa 8 Kamena 2020 nibwo nkuru nziza wari perezida w'u Burundi kuva mu 2005 yitabye Imana. Guverinoma y'iki gihugu ivuga ko yazize guhagarara k'umutima gusa bamwe mu baganga n'abadiplomate bo bakaba baremeje ko yazize icyorezo cya COVID-19 kuva perezida nkuru nziza yapfa gucuranga imiziki itari indirimbo z'Imana mu gihe cyo kumwunamira biri mu bibujijwe kugeza mu gihe azaba yashyinguwe. SOS Media Burundi yavuze ko Ndowaye yarashwe saa 3 zo mu gitondo ryakeye ahitwa Musenyi muri komini Mpanda iherereye mu ntara ya Bubanza mu burengerazuba bw'u Burundi. Umwe mu babonye araswa yasobanuye ko mbere y'uko bamurasa abakiriya bicaga kanyota nk'ibisanzwe hari n'umuziki wo gushyushya umugoroba. Ngo umupolisi wari ku irondo yahise yinjira muri ako kabari asobanurira abakarimo ko hemewe gucurangwa indirimbo z'Imana gusa. Uwarashwe ngo yahise atera amahane biba ngombwa ko uwo mupolisi amwaka flash disk yariho indirimbo yacurangaga Ndowaye ngo amurwanyije birangira uyu mupolisi akoze kumbarutso maze amurasa mu cyico. Amakuru avuga ko nyuma y'iraswa rya Renova Ndowaye hahise hakurikiraho imirwano abakiriya bashaka kwihorera biba ngombwa ko abandi bapolisi bari ku irondo baza kuyihosha. Umupolisi warashenya kwigendera Ndowaye yahise atabwa muri yombi ajya gufungirwa muri gereza ya polisi iri muri ako gace. Urupfu rwanya kwigendera rwamaganwe n'abayobozi ba komini ya Mpanda. Kugeza ubu mu gihugu cy'u Burundi kuva perezida Nkurunziza yakwitaba Imana igihugu kiri mu cyunamo biteganyije ko kizarangira mu gihe azaba yakinguwe. Twababwira kandi ko ibihugu bigize akarere u Burundi buherereyemo nabyo byifatanyije n'abarundi kunamira perezida Nkurunziza aho ibigera kuri 4 byose byamanuye amabendera yabyo nayo muryango wa Afrika y'Uburasirazuba mu rwego rwo kumwunamira. Turabwira ko kandi mu gihugu cya Tanzania kuri ubu ngubu hari ubwandu bushya ni nyuma yaho umuyobozi w'iki gihugu perezida wacyo Dr. Pombe John Magufuli atangarije ko nta coronavirus ikiri muri iki gihugu. Nyamara ariko kandi bikaza kuba bigaragara ko mu turere tugera mu 10 havemo abarwayi 66. Ni nyuma rero yuko nubundi yari yaratangaje ko iki cyorezo nta gihari Imana yabafashije kubera gusenga. Reka inkuru tuyikurikire mu magambo arambuye. Ministre Majaro yavuze ko abo bantu 66 bari mu bitaro mu turere 10 tw'igihugu yongeyeho ko utundi turere 16 nta muntu ufite iki cyorezo uhari. Mu minsi ishize Perezida John Magufuli yari yatangaje ko nta coronavirus iri muri iki gihugu kubera amasengesho abaturage basenze. Mu kwezi gushize ambasade ya Amerika yaburiye ko muri iki gihugu mu mujyi wa Dar es Salaam ibitaro byaho byuzuriranye kandi ko ibyago byo kwandura iki cyorezo muri uwo mujyi biri hejuru cyane gusa ntiyatangaje ibyo ashingiraho yemeza ibi. Mu ijambo rye ejo ku wa mbere Minisitiri w'Intebe yavuze ko imibare y'abanduye mu gihugu yagabanutse.
asaba abaturage gukomeza ingamba zatangajwe zo kwirinda gukwirakwiza iyi virusi. Umubare w'abantu bose hamwe banduye coronavirus muri Tanzania ntabwo uzwi neza. Tariki 29 z'ukwezi kwa kane ubwo baheruka gutangaza imibare leta yavugaga abanduye bose ari 529 yishe. Tariki ya mbere z'uku kwezi kwa gatandatu, Minisitiri w'Ubuzima Madamu Umuvuzigakondo yavuze ko muri Dar es Salaam hari abarwayi bane gusa. Amashuri yisumbuye, amakuru na za kaminuza yongeye gufungura tariki ya mbere z'uku kwezi, imikino nayo yongeye kwemererwa gutangira. Kugeza ubu kaminuza y'ubushakashatsi ya Johns Hopkins yo muri Amerika ivuga ko abamaze kwandura icyorezo cya coronavirus ku isi kuri uyu wa kabiri barenze 8,000,000. Mu gihe bimaze kwica ari 337,137. Muri aya makuru kandi twababwiye ko kuri uyu wa kabiri tariki ya 16 kamena umwaka w'2020 inama y'abaminisitiri yateranye iyobowe na perezida wa Repubulika igamijwe kongera kurebera hamwe uko icyorezo cya COVID-19 cyifashe mu gihugu no kuvugurura amabwiriza amaze iminsi akurikizwa kuva ku itariki 2 kamena umwaka w'2020. Twababwiye ko kandi bamwe mu bagore bo mu mudugudu itandukanye igize akagari ka Kabuye mu murenge wa Rubona mu karere ka Rwamagana bavuga ko babangamiwe n'umunyamabanga nshingwabikorwa w'akagari ubasaba ko bamusoma ndetse bakanavuga ko ajya ashaka ko baryamana. Iba ariko uyu muyobozi arabihakana akavuga ko ari ibyaha bigamije kugira ngo bimwirukanishe ku kazi. Twababwiye ko kandi mu gihugu cy'u Burundi havugwa umugabo wacuruzaga akabari warashwe n'umupolisi w'icyo gihugu agapfa amuziza gucuranga imiziki muri iki gihe cyo kunamira wari perezida Pierre Nkurunziza uherutse kwitaba Imana kuwa 8 kamena umwaka w'2020. Igihugu cya Tanzania kandi cyongeye gutangaza amakuru ku cyorezo cya COVID-19 nyuma y'ukwezi kose kitayashyira hagaragara. Cyatangaje ko ubu hari abantu bamaze kwandura iki cyorezo bagera kuri 666 barwaye coronavirus, mu gihe leta yaherukaga gutangaza ko nta muntu n'umwe urwaye muri iki gihugu ko amasengesho yafashije iki gihugu kugira ngo kidakwirakwira muri iki gihugu. Iki cyorezo kandi kimajije kuyogoza isi aho kuri ubu ngubu abantu bamajije kucyandura barenga 8,000,000. Ndabashimiye cyane mwe mwese mwabanye natwe mu biganiro bitandukanye. Reka mbashimire cyane kandi kuko mukomeza kutwereka ko mubana natwe muduha ibitekerezo munatwereka ibyo twakosora kugira ngo amakuru yacu abashe kubanogera. Ndabashimiye cyane rero mwe mukora comment, reka mujye mudutera n'umusanzu mubashe gusharinga izi nkuru kandi tubabwira ko nta kindi kitubesheje hari kugira ngo tubashe kubaha ibintu bibanogeye kandi byiza cyane bibafasha gukomeza gutera imbere no kumenya amakuru abera mu gihugu cyacu. Reka mbashimire cyane rero komeza mugire ibihe byiza cyane kandi birangwamo n'amahoro n'umutuzo no kubana neza kuko nibyo bizatuma dukomeza kugira ubuzima bwiza. Mugire ibihe byiza cyane rero, turabakunda, bye bye.